Yige. Imeze bite? Mise sawa. Gambe na mbere kamanze ngushimire guhamagaye ngutunguye uruzabone. Shawana no ngwebyo? Eh. Nange banga umu prophet, umukozi w'Imana. Karame. Uyu munsi wambaye neza koko karuvati nyaka. Sharaje byananunguye buryo. Byagutunguye? Byantunguye. N'ukuri. Hanyuma rero kayu tugwaye kaze bandusuhuza abantu banze ubabwire nyine gutyo. Okay. Data twese wo mu ijuru iryo zina ryawe rigomba kubahwa kandi ndagusabye ko uyu munsi twahujwe n'abantu nifuzaga guhura nabo ngira ngo mbagezeho ijambo rikomeye cyane ryavuye ku Mana ndetse no ku bantu badukurikiye muri aka kanya. Ndasubira umugisha kandi nashimira Imana ko bamuye mu butayu bw'ibintu bibi by'ubutinganyi ndetse by'ubujura ndetse by'ubusambanyi ndetse by'ubunwara umugi ndetse n'urugomo, akaba icyo kintu ngewe sabiye Imana imbabazi ko nabinyuzemo kandi nkaba nifuza ko wantambutsa mu nzira nziza y'ubugingo ihoraho kandi nkaba nifuza ko ugaka kanya nabwira ubutumwa bwanjye abantu bakabageraho kandi ngomba kuba ntandukanye na wa wundi bazi nkabandika wisi wa nyawe ukiri mu yindi shusho nsha. Ndabigusezeranya Imana ko ntazagutenguha ndetse n'abawe kandi ubutubugana Imana icyemezo nagifashe. Ndagusezeranya ko ndi kumwe nawe ndetse n'abawe igihe cyose. Ndigusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Izina ryawe ryubahwe. Ni Kayusi nk'uko mubizi. Wagirwa mu zina yawe se basi asege kuki basenguka mu yihe. So rero tutarajya muri byinshi yego arakubwiye ngo aratunguwe ariko nubwo atunguwe wagira kuvuga Kayusi tukavuga izina rya Hakizimana uko byagenda kose. Izina ni izina Hakizimana ni izina niswe n'ababyeyi. Wajya urivuga se basi Kayusi ukareka Kayusi nimba uzi ko wakijijwe. Kayusi ni izina ryanjye bwite. Niba uzampamagariye reka nkubwire rero sasa nubwo utabyumva ariko aka kanya ngewe nje kukubwira ubutumwa bwanjye natumwe n'Imana kandi ikintu kinzanye aha tuvugana nasabye ko n'umunyamakuru yamuze nawe kugira ngo bikunde nkubwire ko ntakiri wa wundi ukeka. Icyambere cyo wewe igihe dufitanye amateka menshi cyane twagiye tugonganira mu bibazo byinshi ndabibwiraho n'umunyamakuru ndetse n'abadukurikiye babyumva ariko mpamya ko mu bantu babigizemo uruhare wa mbere na mbere nawe urimwo kuko njyewe navutse ndi imfubyi nta babyeyi. Nagiye mu iminsi mbwira abantu ko njyewe ibintu by'ubutinganyi nabitewe n'ubuzima bubi nkabiterwa n'ababyeyi batigeze banyitaho nkiri umwana nkatorwa n'umutinganyi mugenzi nkatorwa n'umugabo w'umutinganyi akaba ari nawe wankoreye ibintu bya furambi ndetse akanama hotera ku rwego rwo hejuru hashaka no kujya kumurega nkasanga yaragiye ntago yari umunyarwanda. So agataho ngaho rero yigendagira ngo nawe ngusengere ibyo ngibyo hari amagambo yatangaje twese tuyagiraho ikibazo nabyumvise nawe mpamvu nakubwiye ngo mumpamagarire nabyumvise kuko ige ari mu bantu bagendera mu rugomo kandi ige ari mu bantu banywa ibiyobyabwenge ige ari mu bantu batingana ku karubanda twanyuranyemo nge nawe dufite ibintu twanyuranyemo nge nawe sibyo ariko ubu tuvugana ntakibarizwa muri byo. So ubu bivuye uko subwi ngo ni mugore arandika twikumwe ibyo ntago bizi nibwo ikumimbira ni mwaro twikumwe ndikubya ngo ibyo nimba ari ubizi je ntago bizi gusa nagira ngo mbya badukuriye muri aka kanya ko umubano nagiranye nawe ari uwahashyize kandi byarangiye hanyuma iga rito gutangaza ko ngo nyuma aho kijijwe ngo mukomeje kuvuga ngo mujya muvuga nawe turavuga pe rero abantu bangize urujijo bavuga ati rero twagira ngo ndibura dufashe dukure urujijo ese koko iga mwakomeje kukomeza cyane rwose uko byagenda kose kireka nimba acyumva gishika kujyana mu izo nzira z'ubutinganyi narafashe umwanzuro kireka nimba we acyumva ari umugabo uretse kireka nimba yumva we adashaka guhinduka akaba yumva ashaka kumbera ikigeragezo akaba ashaka no kubwira abantu ko njyewe nkiri kumwe na nkibana nawe njyewe navuye mu byaha by'ubutinganyi sibyo navuye mu byaha by'urugomo navuye mu byaha byo kunywa ibyo byabyenge inzoga impamvu nasabye inzoga gusa sini inzoga gusa ariko impamvu katuvugisha ukuri impamvu kugira ngo ubone ko ndi seriye nakiri n'agakiza uranyishura nyene ndagira ngo nereke abantu uranyishura uranyishura kubera yuko wanze uri kunsebya unamarabika icyambere cyo uranyishura ingi umenye urayishura ingi yefe mina mazinga ye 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 ye
ibyo birakureba simbizi gusa badukurikije muri akanya ndagira ngo mabyire ko je nawe nanisoni ikindi nawe nyihuriye n'uyu ije kuba genda mase byamarabika tutabana ntago ndi mu muryango umwe nawe turumvikana uwawe reka mbanze mwumvisha ijambo ryo muri Yohana 3:16 kugira ngo nabyemere iyo ubona imvuye mu materaniro inzogera mubabaje ibyo byabwenge biramubabaje kuba mbimenye kubera ko arimo kuvuga ngo ampaye inzoga gutama ikiyo byabwenge ndi gushaka kuva mu byo byabwenge yego sasa rero reka mbanze nkumvishe neza uko nino ntabwo turi kwamamaza barwa ariko ntabwo muri kwamamaza ntabwo turi kwamamaza barwa ahubwo kizwa ibyo byabwenge ndi kizwa sindembe nakizwe aravuga ngo muri Yohana 3:16 aravuga muri telefone sibiretse ibyo birakureba haravuga ngo kuko ngo Imana yakunze abari myisi byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ingi menyu ayishura turumvikana ikindi azanye ibintu byo kurengera iyi bibiliya urayibona sibyo ahubwo nagira ngo ufukame ngusengere unabyemere yuko nakiri kimwe nawe data twese wo mwijuru ndagusaba ngo ave mu butinganyi kandi twese wo mwijuru umurebe neza urabona yuko yabaye umunyabyaha data twese wo mwijuru akabije kugenda asebya mparabika ari kugira nyifushaho yewe navuye mu gatsiko k'abanyabyaha sibyo ahubwo wewe ryamaho ngo ngusengere kugira ngo ubyemere nutabyumva Imana iza gukubita inkoni data twese mu ijuru muragije ige nawe azafata umwanya kuva mu butinganyi nge sinyiri kumwe nawe kandi kindi uzashaka abatinganyi bagenzi bawe sindi kumwe nawe n'abadukwitiye babyumva muri aho maboko okay atabyumva atabyumva ni akazi ke nibimureba ndabiza afite isoni afite n'ikimwaro kubera ko azi neza uyi nkora akora kuko nta santima nakugira utuvugana ahubwo santima nazigira iki uwite kimana yego rero nimba atari kubyumva kare bari kugenda nkorakora agaragaza yuko ngiye ngo nkundanye nawe icyambere cy'ingera kiragakiza n'umwami Yesu sinyirirwa muri bya byaha by'ubutinganyi wowe ukeka wumva yego babyumve banatekereza ntuzongere gukira ni Imana ngira ngo urayibona bibirangiye niba ushaka kwicara icara gye nakubwiye ati ugiye nuse bya turumvikana yego ndagusomye okay birakureba ndagusomye nyene birakureba ndagusomye iyo gese birandibaye wakumvise neza ibintu ariko kubwira afite uburakari bw'uko icyambere cyo ni ari mu bantu banjanye mu butinganyi ni nyabwo kugeza ngo ari mu bantu bancuruje turumvikana yaragucuruje nyawo kabiri yaragucuruje cyeka ariko yaragucuruje wizana ibintu byo kunsoma ku ngufu gushake kugaragaza yuko nguri gutingana nange agatsiko k'ubutinganyi bwawe wapi kandi ubwo mukeneye kandi ubwo mishaka nese ige gena tugarutse ku byo kayisa vuze ubushize yaravuze ngo mujya muvugana mugira gute turavugana niba koko yaragiye tuvugana iki sikaye nabikwiyamye ntago mvugana nawe nimero yana nayisibye ntabwo ikiri muri telefone yanjye ubyumva urabyubahirize iyi bibiliya uyubahe ureke kugenda umparabika uyobaye ko ngiye mu rugo mfite bibiliya sana niba uyifite ibwo iyo niyo uburyarya ngaho uva mu butinganyi noneho nimba bamaze iminsi bagusengera bavuga yuko ngo ntanabaye kandi arabizi ko bibiliya mfite mu rugo niba uyifite mu cy'indirimbo niba uyifite ayikoresha iki nyine nikoresha iki nkoresha eh niba ugiye gusengera ndi kumwe nawe gero ndi seriye sindi kumwe nawe ntawe nzahurira nawe cyakoze duhura ndi kukubwira amasengesho yego ndi kukubwira ivuga butumwa nzari kubwira iri cupume ni hano swanu gejeje ibyo birakureba uranyishye uki wazanye ibyo byabwenge urukumva mu kiganiro cyanjye cy'agakiza rega wewe ufite ikimwaro afite n'akababaro akababaro kubera ko mvuye mu gatsiko kabo k'abatinganyi abantu bashutse ngo nzayenge amana n'abagabo turumvikana ntabwo nagushutse kugira ngo bikure aho ngaho byibagirwe aho byibagirwe kugira ngo kuri yishyuro tuzajya duhura ngende mu Kristo bari mu pagani muhumwe umubwire w'Uwiteka Imana sasa rero ikintu cyari kinzanye aha ngaha kwari kugira ngo byivuze mwereke ko ntakiri wa undatekereza none nzi metezi kuremo ehe zijugunye izo metezi ubundi ahubwo zavuye he zavuye gusa ikintu nge nabwira abantu muri aka kanya bareba ibyo uyu munsi bari banyizere bankurikirane bazafate n'umwanzuro kungenzura abazi neza yuko uwahoze ari umutinganyi yakiragisekwa yavuye mu byaha noneho bazantege nini mbatenguha bakambona mu butinganyi cyangwa bakambona nogiye kwambara y'amakipo kandi akubakambona muri ya maherena kandi urabona ko nambaye neza ibyo muzayisebe rero
urabona iyi inyazasiba na kibazo se ibyo imana izayisiba hari nkovu hari kintu bitimwe vuza amateka eh ni nkovu za amateka gifite niyo atuma na azabisibe rero ikikuru ni ku mutima ahubwo ikintu kizashoboza uyu muntu uyu nawe umutinganye igihe ukumva ndabizi kwa ubu ngubu bafite uburakari kuko ntawe tuzigira duhurira kuko muri amisi yashize yakera aha nacyo mvuze nacyo mvuze sinitera jewe natanze ubuhamya mbwira abantu ko ngiye nakore wihohotera ngo nkiri muto nkiri umwana akaba ina mpamvu y'intandaro nagiye mu butinganyi ariko niba nagize umugisha wo guhura wagiye mushaka miki oya burese niba nagize umugisha wo guhura n'abakristo bakansengera cyangwa ivuga gutuma rikankora ku mutima akira gakiza wibindenganyiriza nange ndatomboye kuba nduwo ndi ubu ngubu ndi kayusi wanyawe mu buzina kiri satani turumvikana rero ndagira ngo aka kanya ige anyibagirwa nansibe yego mu mutima we kandi akuba akubabarira byumve ambabarira byumve eh nakora kugirwa ndimabarira byumve cyakoze ngira kabazo waburaye nk'umuntu twabanye mu bibazo by'ubuzima bubi zaguhe ico gicari cy'isabune wenda ninzajya niza bafite hantu ngeze nange kuko ubu tuvugana nange ntako mfite meze kwaba kurenzwa abandi ariko ubu tuvugana ndagira ngo nawe mugire inama yo kuzahinduka uve mu butinganyi yes hanyuma yige none urumva ibyo bakubwiye message baguhaye wone ihe message waha kayusi icyo namubwira mukisi kayo reka nkubwire ibi ngibi twabihozemo ni wewe wabihozemo ntabwo ndi kumwe nawe wewe ufite ibyo wahozemo tutaramenyana na mbere ariko nefite nange ibyo nahozemo turumvikana ubwo rero wavuze ndaceceka reka nje mvuge ivuga twumunje kunca muji nuvuga abafuti ntago turi buhuze kandi uvuga ibintu bikubaka uvuge n'ibintu binyubaka kandi ubahe ni imana reka nkubwize ukuri sibyo ni mufashe decision yo kuva ngo uvuye mu butinganyi sibyo ya uyugumemo yes nicyo shaka nange nimbuzi yuko guhamagara ukaza ukanyitaba ukaza tukara mu nzira go ahead nanese si icyo nashakaga nyine nese waruzi ngo ikindi ahubwo nzi nyine kukujyana mu rusengero wewe nawe ukumva agakiza k'abandi agakiza meze se ukambara neza ukaberwa nkanjye ukambara agakostime ukafata ibibiliya nawe ukavuga uti bumfite umurinzi w'uwiteka ungenda na mu maboko yanjye siko bimeze apana kumva uje guhangana nanjye tuzajya duhura njyewe nkubwira ijambo ry'Imana nkubwira amateka yanjye nayumve nawe ubwawe twanyuranye murabizi ariko nawe icyo nasaba ni uko wamera nkanjye abantu bakamenya yuko nawe wakijijwe ariko nutabyumva ubwo bajya bavuga ngo ubwo nyine yeza nzagumana souvenir yuko wanyambitse impeta ebyiri nanjye ngo nzabigumana iyo mpeta abaye iy'umuvumo niyo wayambara ntacyo yakumarira Wese za zibaye izumuvumo gute kandi rero zinyambiki Hari tsuguru mbonero ndatangaza ngo tuzavuga ngo zabamaza isezerano ari isezerano ndo neza kazambara ngo marisha afite isezerano uko byagenda kose urikumva niba ndi kumubwira uti ngewe ntabwo nkiri mu butinganyi nta nubwo nkishaka no guhura nawe urabizi ko no mu bantu banyushaga wari uwa mbere turumvikana kandi kindi cya kabiri amateka iyo yashize ntago turi kuyitaho turumva nta nubwo turi bugendereho ahubwo we ikintu ndi kumubwira ni kimwe we izo meta ari kuba ngonje namwambitse urumva kugeza ubu ngewe ndakwihakanye nta meta nakwambitse kumugaragariza bado bitarare ndakunda guhakanye nta meta nakwambitse Nimba uri kugenda ubyitirira ugenda uzambikwa n'abandi Mwasireve drengis ndakureba Sinyize byi Ya ukese wazinyambitse ariko arazihaka Ariko niko umuntu yambika imiti umuntu Kuba aziha abantu ukurikiye murebe afite imete eshatu ngo ni yoze mwanditse Iyi ngi ntagara wayinyambitse Oya wibeze iki wamaze kubivuga Nerekanye ebyiri iyi Iki ni kigaragaza ko ni kigaragaza Yansaye na Marie yego Kuko njyewe tuvuga n'abadukurikiye n'abazajya bankenera ku nsengera nzajya mbabwira abasange mu rugo nanjye niko nahoze nari meze nkawe ariko wewe wibabazwa nuko ntandukanye nawe iyi ngiyi njyewe yiyambitse iyo kuri uru rutoki njyewe yiyambitse hanyuma rero dusoza ige urumva mesaje kayose yashaka kuguha nizere ko yakire neza wa mugani niba koko mwarageze ibihe mukagira uko mumugirana amahoro niba kuko abivuyemo avuze ati ndabirangiye niba bivuyemo oya wimbwira ngo kubivamo ahubwo avuga ngo nafashe umwanzuro nawe n'agakiza ikumva mpura n'abavuga butumwa mpura n'abakristu turikumvikana na wa munyamakuru we ntago nkiri mu butinganyi
uriya numwanda ndazajya ngira ni inama babatinganye twahoranye niba byanga bazantira amabuye kandi kindi niba suzugura imana bazayisuzugure ariko ubutinganye ntaga ari ikintu kiza kandi namwe muri mu bantu bavuga amagambo y'urukoza soni binyuze mu bitsina kandi birahanwa ubugenzo cyabo buracyabagendaho nako bimeze ngiye ubutuvugana nasabye imbabazi abanyarwanda bose izuba rivu ya kandi kugiza kuva mu byaha sinaga ari cyaha yego rero wirakana ngo uze mu bintu byo kunywa ko ushaka kunsoma ngo ugaragaze yuko ndi gukingana nawe ya yewe nakiraga kiza n'umwami Yesu wewe utingana n'abawe ngiye kunyibagirwa amen ya